bavandimwe, Kristo Yesu akuzwe. Amasomo y'igitambo cya misa cyo kuwa gatatu itariki 14 Kanama icyumweru cya 19 gisanzwe. Abatagatifu twizeza none ni Mutagatifu Maximilian Farobe, Mutagatifu Evard ndetse na Mutagatifu Marcel. Isomo rya mbere, isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli, umutwe wa 9 umurongo wa 1 kugera ku murongo wa 7, n'umutwe wa 10 umurongo wa 18 kugera ku murongo wa 22. Naho Zaburi ni Zaburi 113 udukubo 112. Ivanjiri, amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo, umutwe wa 18 umurongo wa 15 kugera ku murongo wa 20. Bakristo bavandimwe, dutege amatwi ijambo ry'Imana. Isomo rya mbere, isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli. Muri iyo minsi numva Uhoraho Imana ambwira mu ijwi riranguruye ati, mube hafi mwe mushinzwe guhana umurwano mugi, buri wese afate mu kiganza cye intwaro yo kurimbura. Hanyuma mbona abantu batandatu batambuka baturutse mu irembo ryo hejuru ryerekera mu majyaruguru, buri muntu yitwaje intwaro yo kwica. Hagati yabo hari umuntu wambaye umwenda wihariye, akagira no ku mukandara we igikoresho cyo kwandikisha cyari kigenewe umwanditsi. Nuko barinjira maze bahagarara imbere y'urutambiro rw'umuringa. Ubwo ikuzo ry'Imana ya Isirayeli riva ku mukerubimu ryari ririho rigana ku muryango w'ingoro, rihamagara wa muntu wambaye umwenda wihariye, akagira no ku mukandara igikoresho cyo kwandika. Maze Uhoraho aramubwira ati, nyura mu mujyi rwagati muri Yeruzalemu, maze ushyire ikimenyetso ku gahanga k'abantu bariho baganya, bakaba barizwa n'ayo mahano yose ariho ayikorerwamo. Numva abwira abandi bantu ati, nimukurikire uwo muntu, namwe munyure mu mujyi kandi mwice. Ntimugire n'umwe murebana impuhwe cyangwa ngo mumubabarire, baba abasaza, abasore n'amasugi, abana n'abagore, mwice kandi mubatsembe bose. Ariko umuntu wese ufite ikimenyetso ku gahanga uba ntimumukoreho, ndetse ahubwo nimutangirire ku ngoro yanjye. Nuko bahera ku basaza bari mu ngoro, hanyuma arababwira ati, nimuhindanye ingoro, ibikari byayo mubyuzuzemo intumbi, ngaho mugende. Nuko baragenda bica abatuye umujyi bose. Ikuzo ry'Uhoraho risohoka riturutse imbere y'umuryango w'ingoro, maze rihagarara ku bakerubimu. Nuko abakerubimu barambura amababa bazamuka bareba n'inziga zizamukana nabo. Bahagarara ku rugi rw'irembo ry'iburasirazuba rw'ingoro y'Uhoraho. Ikuzo ry'Imana ya Isirayeli riri hejuru yabo. Byari bimeze rwose nka bya binyabuzima nigeze kubona munsi y'Imana ya Isirayeli ubwo nari ndi ku ruzi rwa Kebari. Nuko menya ko ari abakerubimu. Buri mukerubimu yari afite umutwe w'impande enye n'amababa ane, bakagira n'ibintu bimeze nk'ibiganza by'umuntu munsi y'amababa yabo.
imitwe yabo yasaga rwose nk'iyo nari nigeze kubona ubwo nari ndi ku nkombe y'uruzi rwa Kebari. Nuko Kerubimu akagenda aboneje imbere ye. Iryo ni ijambo ry'Imana. Turashimira Imana. Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo habwa ikuzo nyagasani. Muri icyo gihe Yesu abwira abigishwa be ati, umuvandimwe wawe naramuka acumuye umusange maze umuhane mwiherereye, nakumva uzaba ukijije uwo muvandimwe, natakumva uzashaka umuntu umwe cyangwa babiri kugira ngo ibyo bikiranurwe n'abagabo babiri cyangwa batatu. Niyanga kumva abo ngabo ubibwire ikoraniro, niyanga kumva ikoraniro abe akubereye nk'umunyamahanga n'umusoresha. Ndababwira ukuri, ibyo muzaba mwaboshye munsi byose bizahoha no mu ijuru, n'ibyo muzaba mwaboshye munsi n'ibyo muzaba mwabohoye munsi bizahorwa no mu ijuru. Byongeye kandi ndababwira ukuri, niba babiri muri mwe ku isi bashyize hamwe ngo bagire icyo basaba, bazagihabwa na Data uri mu ijuru. Kuko iyo babiri cyangwa batatu bateraniye hamwe mu izina ryanjye, mba ndaho hagati yabo. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bragasinyizwa Kristo.